cyangwa se mu bindi mugufi niwe nawe tujye kuganira atubwire bimwe muri bikeya kandi mu ngenzi ukeneye kumva umunsi wa none ndakwakiriye. Murakoze cyane ndabashimiye nanjye murakoze kunyakira. Meze neza? Meze fresh bro, wambaye neza. Merci beaucoup. Agasuti nakwiye kwa Uno Fashion. Uwo ni Uno Fashion wakwambitse. Uhindura abantu bakwambika? Ugomba kubizamuza ariko ku makote ni kwa Uno. Dani nawe Uno. Dani Uno Fashion. Ni umujene cyane meze neza. Wambaye neza. Merci beaucoup. Kuva hasi kuzamuka hejuru. Uri umunyarwenya. Kubera iki wahisemo kwambara gutyo uyu munsi? Nashaka gukurura attention mbere yuko mvuga. Wambara umweru. Ibara ni idere gukura attention cyangwa nyine cyane kuko ntabwo basanzwe bari inziyo nyine kusanga yego. Iminsi reshize ari myinshi abantu bavuga ati ngiye gutera brage z'ubugufi gusa. Uyu munsi wahinduye. Like no. Ushobora kuba amaze nafashe imeze nkazi. Abo nakumvisha nakuru. Hashize iminsi. Kuba umaze iminsi utari kuzikoraho nuko wumvisha inama z'abantu cyangwa se nuko icyo gihe cyari kigeze gutegurira one man show yacu. Ukazazikora gute? One man show isa abantu umuntu utaje niwe agaseka ariko komedi akayishyiraho umuntu akumva nta kintu kiba gifite twafungira akenshi aba ari uburyo batanga request kuvugaho ibyo bimusaba gusa nongere mbe nk'uko ari bimeze umaze igihe kinini mu rwenya twavuga ko urwenya rushobora kuba rwatunganya n'urwenya ruko like umujene. Ese twavuga ko uyu munsi none rugutuze wica vuba tugiye kugura benshi bakunda kugutanga urugero aho bavuga yuko cyane cyane nk'abatoya baba baje muri jazz comedy bavuga yuko Umuhinde ashobora kuba ari umwe mu ba public figure bareberaho ibyo bakora imisoro. Ese wowe nawe ureberaho ngo mukorana ushobora kuba ati umuntu wawe no hanze yayo bigutwara igihe kingana gute kugira ngo utegure brage wa ngo ufite quality icyumweru kiba gihagije uvuga ngo ushobora kumara icyumweru gutegura brage like niba ari stage ushobora kumara icyumweru yitegura ni nka minimum ya brage zingashobora kuba watera kuri stage biterwa n'uko byasohotse ubuze cyane umaze icyumweru witegura gutyo wagera kuri stage ugashyirwa ibintu bite ni experience n'akazi katagira nuko nawe wagerayo Kadenari zarahiye ubushize za Kadenari zarahiye ubushize ni ibintu bisanzwe. Okay, uyu munsi wa none rero bivugwa yuko abanyarwenya bakunze gutera brage cyane bibanda ku bantu. Ese yaba ari nickness yanyu cyangwa se umweko wanyu cyangwa se ni ikibazo cya content? Jena kubeshe hari indwara abantu bavuga gutyo njyewe abenshi umuntu avugaho yabisaba n'ikibazo nta n'uwo turagira yabisabye ngiye gukora introduction harimo nk'igikorwa cye runaka afite ibintu byinshi bagomba gusoza nyine baseka kuko ntabwo naje kwamamaza rero nuko abantu babifata gutyo aho twe tuba turi mu kazi ba nyir'ubwite nta kibazo babigiraho
ariko nyine usibye ko n'abantu batanyurwa waye nk'urugero rero nakoze nyine nabikoze nshaka kubareba kuko bayize ushaka kureba reaction zabo nyine njye nagendeye ku muzi komedi zabo natangiye gukora brage zabo muzi ni brage barazikunda cyane ahubwo ati kofoto zikoze cyane nabwira ati si wapi mujya kora gusa n'abahindura mura improviser ku bantu n'ibyo baravuga ati ariko mwebwe muvuga abantu cyane none se hari igihe twavuga ibiti nabyo bikarikaramo rero nyine icyo komedi imeze wirikura ukavuga igihe ikintu uvuze nta kibazo kirimo kuko hanze ho haba amashusho zo kuvuga gusa Kevin hatakaza akabostinga baba bateguye icyo nakaza bose nyine nyine muri pati ikintu kirari uko batarabyumva ufite akazi ko kubyumvisha ariko nizo brage z'ibiti baba bazishaka uzaba kubita ibiti nta kibazo brage z'ibidukikije no kama ni Kenisol ni Melissa ariko nanone uyu munsi nshobora kureba kuri Okama na Kenisol cyane utajya kubakoraho brage kuko nibo bantu bakozeho brage nyinshi ntago bize biteze ikibazo nta kibazo babe na abashuti banjye Muhinda ndakwemera waguye imodoka ibyo ngiye kukubaza ni nta muntu uratera brage n'umwe bigira ikibazo bitera byose yabisabye turaziteguye turi kumwe kambira ati bwa gutya nshaka ko nagiye kuvuga kita bashari kita nino miss after project yitwa Queen of Cheetah tayargo message urayumvisha ahita mvuga ati nende kwireba bari n'umugore bamwita Sunshine barasese bazajya kureba ko ari nimba na advertisement uba wishyuwe cyangwa no mu rwego bisabye gusa just for free hari aho bishyura rero igiti cyane ntawe yishyuza merci beaucoup monsieur comment tu vois Ça va très bien. je suis très bien d'accord Et toi aussi? wasetse cyangwa ntabwo Ndabona seke. iva nta gifaransa azi ntabwo kavuze hari Nakote k'abantu kambaye. Bakotera k'abantu. Ako ni very small. Ni very small. N'agakweto k'abantu. Niyo kwambitse. Uno fashion. Ariko murakorana uramwamamariza. Ndamuzi. Uramwamamariza ariko. Warakize warakimabibiriza. Mabibiri. Makona cyembe ndi. ntabwo nayizanye Ndagusubiza ayo mafaranga yanjye. nagikoresha fingerprint umuhinde reka tuvuge business cyangwa se tuvuge ubonye muri business uyu munsi wa none navuga yuko biroroshye kuba umuntu yaba approach bati muhinda ashobora kuba yanyemereza ibikorwa byanjye urugero ibyo biroroshye cyane ubu nanjye tujya dukora take heaven n'abandi bumva bari tayari igihe umaze uri mu rwenya gahunda yawe like umurongo ufite uravuga uganamo n'uwundi sosiyete gusa oya tayari ubuntu TV ku ishusho kandi nize kubona ufite show ku ishusho n'ubu usigara mu kuko byari bigiye kujyana n'ikibazo yego byari bigiye kujyana n'ikibazo nengeye kukubaza ubu ngubu ugiye kuri stage ya Umushumba yatangiye podcast ubwo nicyo kintu ngiye kubaza ni wowe nta kantu uteganya ko kuruhande nta kintu nanjye birahari focusinga kuri buri cyose TV nayo ikeneye umwanya yego gutegura urwenya kuri Sabe ugatera brage nk'iriya yo twavuga ko nayo yagufasha icyumweru iriya oya ntabwo brage ari gufata icyumweru hari umuntu uzabona iki kiganiro mbere yuko abona performance ni nk'akahe kantu gato ushobora kuba wamutera kari aho ngaho
ahantu hahita bamfunga bahita bamena aho yamuramindutse ariko azayirebe azareba iki azayirebe iyo performance hari abantu bakeneye abanyarwenya mu bukwe hari abantu bakeneye abanyarwenya mu manitase n'ibindi bintu bitandukanye umuntu ashaka mu ndirimbo gute kuri Instagram ushakinze Muhinde hariho nimero zawe Mundeka ngushimire urakoze cyane see you my brother asante asante brother